Nongeye kubasuhuza bene data mu izina rya Yesu Kristo, kandi mbifuriza ngo umugisha w'Imana n'amahoro y'Imana bikomeze bibane namwe muri byose. Dushimiye Imana n'ubundi iduhaye uyu mwanya mwiza wo gusangira ijambo ry'Imana, ijambo ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro ukagezwaho nanjye Ineza John. Reka rero tubanze dusenge hanyuma tuze tuganira n'ubundi ijambo ry'Imana. Turagushimiye Imana ikomeye, Imana idukunda, uri Imana itwitaho, uri Imana imenya ibyatugira umumaro. Tugushimiye kuba wongeye kuduha uyu mwanya kugira ngo n'ubundi twongere twumve ijambo ryawe, kuko niryo ritubeshejeho umukunzi mwiza n'umutsima udufasha muri uru rugendo mu izina rya Yesu Kristo. Reka n'ubundi risoza ubushake bwawe muri twebwe, kandi asengera buri mutima wose, kuko ari wowe ubasha kumenya icyo buri mutima ukeneye kugira ngo wakire icyo utegure biciye mu ijambo ryawe by'iringiro bizima. Umwuka wera aze atuganirize, adusobanurire, atwigishe, adushoboze kumva no kumvira ijambo ryawe mukunzi mwiza, kandi rwose nkuko n'ubundi ijambo ryawe ridutera imbaraga, reka muri kano kanya ridukure ku rwego rumuri tugeze ku rwego mukunzi mwiza, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana n'ubundi riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli. Turasoma ibice bitatu, turaza gusoma imirongo isa nk'aho itandukanye. Turasoma ibice bitatu, dusoma umurongo wa 16 kugeza kuri 19, dusimbuka dusome 21, dusimbuka dusome 24 ndetse na 25, turaza gusoreza kuri ku murongo wa 28. Bibiliya iravuga ngo Saduraka na Meshake na Abedenego basubiza umwami bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza n'ukuboko kwawe nyagasani. Ariko naho itadukiza nyagasani, umenye ko tutari gukorere imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Nebukadinezari azabiranywa n'uburakari, mu maso he hahinduka ukundi, areba Saduraka na Meshake na Abedenego igitsure, ategeka ko benyegeza itanura ngo rirushe uko ryari rikwiye kwaka 7. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye, babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari aratangara, arahaguruka n'ingoga, abaza abajyanama bati, harya titwajugunye mu muriro abantu batatu baboshywe? Baramusubiza bati, ni koko nyagasani. Arababwira ati, dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'umwana w'Imana. Nebukadinezari aravuga ati, Imana ya Shadraka na Meshake na Abedenego ishimwe, niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo, kugira ngo batagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga itari imana yabo Uwiteka nahimbazwe. Kubwa rino jambo turimo tugenda tugana ku musozo w'igice kimaze iminsi tuganiraho, n'inyigisho ivuga ngo kugira umumaro mu gihe cyawe. Inshuti y'Imana, nibyo bidukwiriye nk'abakristo, nk'abizera ko tugira umumaro mu gihe cyacu. Iminsi yo kubaho kwacu ikaba ari iminsi yo kugira umumaro, ubuzima bwacu bukaba ari ubuzima bw'akamaro cyangwa se bufitiye umumaro Imana. Mu yandi magambo, turiho kugira ngo dukore cyangwa se duheshe Imana icyubahiro, dukore ubushake bw'Imana. Imana itugirire neza. Ntabwo ntabwo nkunda kubabwira, ntabwo guhamagarwa kwawe nanjye cyangwa se gutoranywa kwanjye nawe ntabwo ari uruhare rwacu, ahubwo ni ubuntu bw'Imana. Kandi ubwo buntu twabugiriwe kugira ngo dukore umurimo w'Imana. Ukwiriye kuzi neza yuko uriho kugira ngo ubashe kuba icyitegererezo cyo kubaha Imana, ubashe kuba icyitegererezo cy'uko abantu bagomba kubona Imana. Imana itugirire neza. Ijambo dusomye n'ubundi ngira ngo ni inkuru tuzi, ejo twarimo tuganira uburyo ki aba bagabo cyangwa se abasore banze kurya ibyo kurya by'ibwami, hanyuma ngo bagahitamo kurya cyangwa se kurya ibyo kurya biciriritse, hanyuma ngo Imana ikaza kuzuza ubwenge bitewe n'uko bari banze kwihandurisha ibyo kurya by'ibwami. Tubona ko hano nabwo hari hasohotse itegeko ry'uko umwami yari yakoze igishushanyo ategeka ko abantu bose bagomba kukiramya, ariko aba bahungu bahitamo ko batagomba kuba bakiramya, ahubwo bahitamo kuguma mu ruhande rwo kubaha Imana, mu ruhande rwo kunezeza Imana, mu ruhande rwo gukomeza, kuko bari bazi imbaraga z'Imana ya Isirayeli. Bahitamo ko niyo bapfa, ariko bapfa bakizeye. Imana itugirire neza cyane. Imana ikeneye abantu
b'intwari. Imana ikeneye abantu basobanukiwe ubushobozi bw'Imana. Imana ikeneye abantu bazi imbaraga z'Imana. Imana ikeneye abantu bazi agaciro k'Imana mu buzima bwabo. Imana itugire neza cyane. Ntabwo dukwiriye kuba dufata Imana nk'aho ari ibintu bisanzwe, ahubwo iyi Imana dukorera, iyi Imana twizeye, ni Imana ishobora byose. Niyo yabwiye Yeremiya ngo naho uzaca umuriro ntacyo uzaba, nubwo waca mu mazi ntabwo azagutembana. Bivuga ko uwo muriro ushobora kunyuramo, ayo mazi ushobora kuyacamo, ariko ntacyo bizagutwara. Ni nk'uko rero byagenze kuri abahungu bahisemo ko bagomba guhagarara n'Imana, kabone niyo byari kuba ari ugupfa, bemera ko bagomba gupfa bakizeye. Imana itugirire neza cyane. Imana igukeneye kuba umumaro, kuba umuntu w'umumaro, kuba umuntu uhagaze mu kwizera. Hari ijambo Yesu yavuze ngo nimutampamiriza imbere y'abantu banyu sinzabahamiriza imbere ya Data na Malayika. Bivuga ko Imana ikeneye abantu bafata umwanzuro wo guhagarara mu ruhande rwo kuvuga Imana, mu ruhande rwo gukorera Imana. Imana itugirire neza cyane. Tubona ko izi nkuru tuzisomye dusanga ko babaje mu iteraniro ry'umuriro, hanyuma ngo uyu mwami agiye kureba abona ngo barimo bagendagenda mu muriro, ngo ariko abona harimo undi muntu wa kane ahishurirwa ko ari umwana w'Imana. Hanyuma umurongo wa 29 werekana ko hano wa 28 na 29 bigaragara ko yaje gushima Imana yabo, kuko byageze ngo babakura muri rya tunnel ry'umuriro ngo basanga ntacyo babaye, ngo nta n'agasatsi kabo kagize icyo kabo, ngo yemwe nta n'umwotsi ngo bahumuragaho, ahubwo ngo bari bameze neza kandi ngo nta kibazo bafite. Hanyuma uyu mwami ategeka ko ngo muri iki gihugu bagomba kujya basenga Imana ya Shadraka na Meshaki na Abedenego, ngo utazabikora yagombaga kwicwa n'umuryango. Nicyo kintu nkundi n'Imana, nuko iyo uhagaze mu ruhande rwo kubaha Imana, nyuma yaho amateka yawe cyangwa se icyubahiro cyawe igikuba kabiri. Nuvuga ngo niba mwibuka inkuru za Yobu ukuntu byagenze, cyageragezwaga Satani yari azi ko amushoboye amurangije, ariko Imana yateguraga ko muri uko kugeragezwa kwe umugisha ugomba kwikuba kabiri. Bivuga ko iyo twafashe umwanzuro wo kuba ab'umumaro, guhagarara mu ruhande rw'Imana, kuvuga Imana, Imana nk'uko njya kubabwira iradushyigikira ikabana natwe, kandi rwose kugira neza kw'Imana kukaza kugakora imirimo n'ibitangaza. Kandi icyiza cyabyo ni uko nyuma yaho iyo wamaze guhagarara muri urwo ruhande rwo kuvuga Imana no kwemera guhesha Imana icyubahiro, Imana bwa nyuma cyangwa se ku musozo w'ibyo bihe bibi uba urimo unyuramo, Imana iguhesha icyubahiro ku buryo budasanzwe. Imana itugire neza. Ndakuvuze kugira ngo rero nawe inshuti y'Imana ufate umwanzuro wo guhagarara mu ruhande rw'Imana, uhagarare mu mwanya wo guhamya Imana, uhagarare mu ruhande rwo guhagararana n'Imana, kuko niko kugira umumaro mu gihe cyawe. Ni ukwemera guhagararana n'Imana, ni ukwemera ko uko byagenda kose Imana yawe utazayivaho, cyangwa se ukaba umuntu uvuga Imana mu buryo ubwo aribwo bwose, mu gihe icyo ari cyo cyose waba urimo, ukaba uri umuntu uhesha Imana icyubahiro, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Reka rero n'ubundi dusenge kubwira ijambo twumvise, ariko mpamya neza ko umwuka ari kumwe natwe kugira ngo agende asobanurira buri muntu wese icyo Imana ishaka kuvuga. Nawe gusa icyo Imana dushaka ni uko tuba abantu baba intwari bafata umwanzuro wo guhagarara mu ruhande rw'Imana, bagahagarara n'Imana, kandi bagahamya Imana mu bihe byose bacamo. Ntiwemere ko ibigeragezo biza ngo bigukure ku Mana, ahubwo ibyo bihuka bicanamo kubaha Imana. Ibihe byose wanyuramo kubinyuranamo guhesha Imana icyubahiro, kubinyuranamo guhamya Imana yawe, kuko n'Imana ishobora byose. N'Imana yemera ko tunyura mu bihe bikomeye, ariko ku iherezo ryabyo idutegurira ibyishimo bidasanzwe. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Turagushimiye Imana ikomeye kubw'iri ijambo duhaye. Nuhimbazwe yuko ntawakwizeye ujya ukorwa n'isoni, ntawakwiringiye mukunzi mwiza ujya wikorera amaboko, ahubwo uwakwiringiye mukunzi mwiza umugirira neza. Ndakwinginze kugira ngo natwe muri kino gihe cyacu dushoboze kuba abantu b'umumaro, dushoboze guhagarara mu mwanya ukwiriye, baguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Dushoboze twambike izo mbaraga zo kugira ngo tubashe kuba abahagarara mu ruhande rwo guhamya no kukuvuga no guhagararana nawe, nk'uko tubonye ko Shadraka na Meshaki na Abedenego bemeye kujya no mu rupfu, ariko bakemera ko bagiye mu kukwizera. Nako dushoboze kugira umutima wo kukwizera mu bihe byose, kuko nibyo bidukwiriye mu gihe gisa n'iki ngiki. Urakoze mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibagire neza kandi Imana ibiteho muri byose. Mugisha w'Imana ukomeze ubane namwe muri byose. Kandi mwakoze ku kiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza. Mugisha w'Imana ukomeze ubane namwe muri byose. Shalom, shalom.